bari bavuze ngo ni gute umuntu abana n'ibikomere ni ukubana nabyo nyine urabyakira ukagendana nabyo ukabiganiriza abantu baravuga ngo uri gute ukiri ibikomere ntabwo ibikomere bikira byakira ukabana nabyo ukabasha kubaho nyine nkimara kumenya ubwenge kuko maze kugira nk'imyaka nka 15 niho nibazaga kuki ari byo basigaye kamwe twari benshi nakurikiraga abana benshi hari umwana wanjye wumva uri gute kuki satamuye wagize amahirwe yo kubaho ikintu cyamfashije cyane uko ngenda nkura ni uko numvaga ngomba kubaho kugira ngo babeho ni nacyo cyonyine numvaga mbagomba numvaga ari cyo nshoboye numvaga ikintu nshoboye ari uko mbaho habaho ubuzima nawe kuko umuntu uzamenya nabazabamenya